Hello guys, niba ari ubwa mbere ubonye video zanjye, iyi channel yitwa Super Chris. Mbanje kugusuhuza, nizere ko aho uri umeze neza, aho ariho hose hano muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa se mu bihugu by'amahanga. Ndagushishikariza gukora subscribe niba utarayikora, kuko ubaye utarayikora ni byinshi byaba bigucika kandi bigufitiye umumaro. Kuri video nyinshi tugenda tubagezaho kandi z'ingirakamaro zirimo utuntu tw'ubwenge, ubaye utarakora subscribe, unasharinge n'abandi bazibone, waba uri mu bihombo. Cyane cyane nashimira n'abantu bakomeje kutuba hafi mu byo dukora, ndabashimiye cyane. Ubushize nari naberetse ibati bita coffee mat, ariko uyu munsi ngiye kubereka iryo bita mat maroon cyangwa se maroon mat. Ewana, urabona ko iri bati ni ryiza, iri bara rirashayininga kabisa, ewana, kandi ni bwa bwoko bwa qualité ya beige 28. Guys, nkomeza kukwibutsa ko uramutse ukeneye iri bati watwandikira kuri WhatsApp, nimero nk'iyi ngiyi: 0782608137, cyangwa se 0789536993. Ni karibu muri King Lion, nta handi dukorera uretse hano mu nganda, mu cyanya cyahariwe inganda hano i Masoro. Hanyuma uze tuguhe ibati rikomeye kandi ryiza cyane ku giciro gito, ibati ribereye inzu yawe. Guys, muri iyi video ngira ngo mwagiye mureba ukuntu iri bati rimeze, ukuntu risa, ni ryiza kandi rirakomeye. Dore iyi ni imashini irikora, urabona ko ibati aba ari ikizingo, urarikaraga rikizingura, hanyuma uko ryizingura ariko ryinjira hariya mu mashini mureba. Ibi bintu biba bikoranywe ubuhanga buhanitse. Guys, ubu ni ubuhanga budasanzwe bw'imashini za King Lion. Iyi mubona ni ruluma, ari nayo iki kizingo cyose kikaragiraho, niyo ituma kikaraga. Hanyuma ibati uko rizinguka murabibona namwe, niko ryinjira hariya mu mashini. Ako kantu gatambitse gafite umutambiko umeze nka karindwi ucuritse, urabona urwo ni urwembe. Urabona ko iyo ibati ritaranyura mu mashini riba ari plain sheet, kubera ko nyine urabona ko nta migongo yari yajyamo. Dukomeze mbereke ikintu gishyiramo design, utwo tuntu tw'umweru ubona tugiye tugakomeza tukagera n'imbere, utwo nitwo tugenda, urwo ni rwo rwembe nababwiraga ubwo nkozeho. Iyo ibati rigeze igihe rirangiye baragakurura ibati rigacika. Iyi mubona ni iminyururu, turiya tuntu tw'umweru mubona nitwo tugenda dushyiramo design uko ibati rigenda rijya imbere. Urabona ko iminyururu iri kugenda yikaraga, niyo ibasha gukurura ibati yifashishije ziriya noza z'umweru uri kubonamo hagati. Urabona hariya niho aho ubona icyo ni igice cy'imashini kigenda gipanshingamo imigongo, ikabasha kuba ibati ryaba nk'amategura. Reka mbereke ukuntu imbere hano imashini ikata ibati, urwo ni urwembe muri kubona, ibati rirasohoka ryakuzura metero kare cyangwa se mesure bifuza ko ibati uko ryaba rireshya, hanyuma imashini biba byisetinzemo, biba bisetinzemo, hanyuma metero kare zakuzura, iyi mashini mubona hano, urwo ni urwembe, igahita irikata. Reka nze uraje ubibone, ubwo irarikase, hanyuma nyuma hakabona gusohoka irindi bati bifuza ko riraba rireshya. Tubibutse ko uruganda ni King Lion, dukorera hano mu nganda mu cyanya cyahariwe inganda hano i Masoro, dukora amabati y'ubwoko bwose wakwifuza. Kubakisha inzu yawe, kandi qualité yose wifuza irahari, ibara ryose wifuza rirahari. Nimero ni ya yindi, twayibasubiriramo: 078 260 81 37. Iyindi ni 07895 36 993. Izo nimero ziri no kuri WhatsApp, wanatwandikira cyangwa se ukaduhamagara tukakwakirana yombi, tukaguha amabati meza kandi wifuza ajyanye n'igihe tugezeho, tukaguha na garantie kugira ngo utware amabati wizeye ubuziranenge bwayo. Ndongera mbibutse gukora subscribe, channel ni Super Chris, njyewe mwumva ni Rangis nk'ibisanzwe. Ndabashimiye ku bantu barebye iyi videwo, mwakoze cyane, ariko munayisharinga kugira ngo abandi bagenzi banyu babashe kujya bayibona, hanyuma mumenye utuntu twiza nk'utu muba mwamenye, namwe babashe gukomeza gusirimuka, bamenye aho bahahira utuntu nk'utu tw'ubwenge. Murakoze cyane bavandimwe, ndabashimiye bimvuye ku mutima. Ciao.